Yesu ashimwe cyane. Nongeye kubaha ikaze muri iyi gahunda tuganiramo ijambo ry'Imana. Mufashe gushima Imana kuba ndi muzima namwe muri bazima. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka dushime Imana kuba yaduhaye amahirwe kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Nzi neza yuko ejo nk'uko mwabibonye twagize ikibazo cya internet bituma icyigisho tutakirangiza. Twaragitangiye ariko ntitwakirangiza. Ndiko narabahageze ndabaha ikaze. Ni byiza yuko icyigisho tugisubiramo kubera ko umugambi umugambi Imana yari ifiteho kugira ngo icyigisho kidufashe ntabwo wari ugezweho, kuko twari internet yadutengushye tugezemo hagati dusigaje umwanzuro, kandi umwanzuro aba ari ingenzi cyane. Buri gihe murabizi ko njya mbabwira nti dutangire icyigisho ariko mwihangane tukirangize. Abahageze ndabaha ikaze. Kanyemera, Jeannette, Innocent, Hope d'Amour, Alain, Ngororano n'abandi mwese mwumve yuko mbahaye ikaze. Imana iduhane umugisha. Elizefana nawe nakubonye n'abandi mwese. Munyemerero mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana duce bugufi duhe Imana icyubahiro, tubanze dusenge, ahasigaye dutangire icyigisho cyacu. Kandi dusenge kugira ngo n'ubundi internet yongere kudutenguha. Si internet gusa, n'ikindi kintu cyose cyadutenguha Imana ikidukurireho, idukure imbogamizi zose, tubashe gutanga icyigisho tukirangize kuko kirimo message iri y'ingenzi cyane. Reka duhe Imana icyubahiro, duce bugufi tubanze dusenge. Mana yacu turagushimye cyane, izina ryawe gucyubahiro. Uduha amahirwe kugira ngo tumbure ijambo ryawe. Turakwinginze ngo udukure inkomyi zose zatuma tutiga icyigisho ngo tukirangize nk'uko byagenze ejo hashize. Turagushima ku musozi tubonye dusoje iki cyigisho. Urifuza kutugira inzu zitari mu busa. Inzu nta gaciro abifite mu gihe cyose yaba iri mu busa, kuko Satani yaza akongera akahinduka umutware wayo. Udufashe kugira ngo tukubere inzu uba uturamo. Ku musozi icyigisho Mana, umuntu wese umuhe gufata icyemezo kijyanye n'icyo umwifuzaho muri kino gihe giheruka. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. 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 Tugiye guhera icyigisho cyacu, tugiye kugitangiza isomo riboneka mu Mategeko cya 12. Turasoma dore ku mirongo 43 tugeze ku mirongo 45. Matayo 12:43 mirongo kugeza ku mirongo 45 handitse ngo dayimoni yavuye mu muntu anyura ahadafite amazi ashaka uburuhukiro akabubura. Dayimoni yavuye mu muntu anyura ahantu hadafite amazi ashaka uburuhukiro akabubura, akavuga ati reka nsubire mu nzu yanjye navuyemo. Yagerayo agasanga iyo nzu iri mu busa, ikubuwe, iteguwe. Niko kugenda agasanga akazana abandi badayimoni 7 bamurusha kuba babi, bakinjira bakabamo. Ibyo hanyuma by'uwo muntu bikarusha ibya mbere kuba bibi. Niko bizaba no mu biki gihe kibi. Iri somo ni isomo rikomeye, iri somo ni isomo ritangaje, ariko Imana ishimwe yuko iri somo ku musozi w'icyigisho turibuze kubona yuko nubwo umuntu abasha kugera ubwo atubwamo n'abadayimoni 7 barusha wa undi mudayimoni wa mbere kwa mubi. Imana ishimwe ko ku musozi w'icyigisho turibuze kubona yuko Yesu uko yirukanye umudayimoni wa mbere, niko aba cyiteguye kwirukana abadayimoni 7 mu gihe cyose tumwemereye yuko umurimo yatangiye muri twebwe awukora. Nk'uko mubizi, dimanche twiga ibyigisho byitwa kwihana no guhinduka. Kuki twiga ibyigisho byitwa kwihana gusa? Ni ukubera ko birerekana yuko tugomba kwihana ariko tugomba no guhinduka. Kugira ngo tujye mu ijuru tugomba kuba twarahindutse byuzuye. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Tugomba kuba dufite imico irangwa n'abantu bo mu ijuru. Ntabwo tuzajya mu ijuru tukimeze uko dusanzwe tumeze. Iri somo rero ryo tugiye gushingira icyigisho cyacu cyose cy'uyu mugoroba, ndabararitse kugira ngo yaba ari mwebwe mu gikurikiye, yaba ari undi muntu uzagikurikira nyuma cyaramaze kujyaho, ari mwe mukurikira live n'abandi bazakurikira nyuma, ndabararitse kugira ngo umuntu utanga icyigisho aze kugisoza cyumve. Kubera ko niba ejo Satani yaradutengushye bikamubwira ko twifuza kugitangira, ni uko umusozo uri connected cyane naho dutangiriye. Ni ingenzi cyane. Imana idufashe kugira ngo tuze kumva neza iri somo, kuko ni rimwe masomo y'ingenzi cyane
atwereka iby'inama y'agakiza, atwereka ibijyanye no kwihana no guhinduka mu buryo bwuzuye hatabayemo kuvangirwa kuboneka rimwe na rimwe mu nyigisho zitandukanye abantu bagenda bigisha. Yesu yigisha iri somo yerekanye neza yuko dayimoni iyo avuye mu muntu cyangwa iyo Imana itangiye igikorwa mu muntu aba ari nk'aho dayimoni avuye mu muntu, ariko igikorwa ntabwo kiba kirangiye iyo dayimoni avuye mu muntu, ahubwo Imana ibishaka yuko aho hantu havuyemo dayimoni hadasigara icyuho, ahubwo hagomba kubahabwamo n'ikindi kintu kirenze cyane ya dayimoni yari irimo, cyangwa se kirenze icyuho dayimoni aba yasize mu mutima w'umuntu. Bivuze ngo iki? Bivuze ngo Imana ikoze igikorwa muri twebwe iba ishaka kugira ikindi gikorwa isimbuza cya gikorwa kibi cyari gisanzwe kiri muri twebwe. Niko ijambo ry'Imana rivuga, niko iki cyisho kigiye kutwereka yuko Imana itubabariye ibishaka yuko inaduhindura. Imana dutsindishirije ibishaka no kutweza. Ntabwo Imana ishaka gutangira umurimo ngo iwukore by'igice. Ntabwo Imana yirukana dayimoni mu muntu gusa ngo imureke. Oya, Imana iramutse yirukanye dayimoni mu muntu gusa ikamureka gutyo, dayimoni tubonye yuko byashoboka cyane ko yagaruka, kandi yagarutse ntagaruka ari umwe, ahubwo agarukana abandi barindwi bamurusha ububi. Imana itangiye umurimo muri wowe ntabwo ugomba kwirara, ahubwo ugomba gukomeza ukaba connected kuri Yesu, ugomba gukomeza komatana na Yesu nk'ishami riri ku giti kugira abashe kwera imbuto. Ahangaha imbere yacu turahabona ibintu birindwi bitangaje ku isi, babyita 7 wonders of the world, mu gifaransa ndumva ari les 7 merveilles du monde. Muri ibyo bintu birindwi harimo iyi nzu mubona, harimo iyi nzu niyo turibuze kuvugaho cyane, harimo iyi piramide yo muri Egypte, harimo urumuri rwo muri Amerika, harimo Colosseum yo mu Butaliyani, harimo Tour d'Eiffel mu Faransa, harimo ishusho yo muri Brazil y'Imarakana y'ishusho ya Yesu n'ibindi. Bon bref, hari merveille nyinshi zitandukanye ku isi. Hari ubusitani buri mu kirere muri Iraq n'ahandi, ariko njye ndifuza ko dutinda kuri iyi nzu yitwa Taj Mahal, kubera ko iyi nzu ni inzu, urumva ni kimwe mu bintu birindwi bitangaje biri ku isi. Kimwe mu bintu birindwi bitangaje biri ku isi. Ntabwo bavuze ngo kimwe mu bintu bitangaje biri ku isi harimo inzu z'abami, inzu z'abakomeye. Ntabwo ari inganda zidasanzwe. Ku isi hari inganda zikora ibintu bitangaje, hari inganda zikora ibyogajuru, hari inganda zikora ibintu biteye ubwoba, ibintu biri avance, ariko ntabwo ibyo bintu byose byashyizwe muri les 7 merveilles du monde. Ntabwo birimo. Ntabwo harimo Burj Khalifa, inzu ndende gusumba izindi, kubera ko nyuma yayo hazaza izindi, nyuma yayo hazaza izindi. Ariko muri ibyo bintu birindwi bitangaje biri ku isi harimo inzu ifite amateka atangaje. Iyi nzu iri mu gihugu cy'Ubuhinde, yitwa Taj Mahal, yitwa ikimenyetso gikomeye cy'urukundo. Taj Mahal, ikimenyetso gikomeye cy'urukundo, ariko izina ryayo nyiri bwite Taj Mahal bisobanuye ikamba ry'ubwami, Crown Palace. Ni iyi nzu murimo murareba imbere yanyu, ni inzu nifuzaga rwose kuzasura. Njya nkunda gusura iyo ngize amahirwe nkagera mu bihugu birimo ibintu numva bifite icyiciro byanyigisha, nkunda kubisura. Nibwiraga yuko nagomba kuzasura iyi nzu, malheureusement ntibyakunze. Hari umuntu inshuti yanjye wari ufite ubukwe, nagombaga kujya mu Buhinde rwose numva niteguye, malheureusement itari kigera, passport yanjye itari kumwe nanjye ntayifite, narayohereje kugira ngo nshake visa y'indi nama nagombaga kujyamo. Birangira ntagiye muri ubwo bukwe bw'iyo nshuti yanjye, birambabaza cyane. Si n'inshuti arenze inshuti, n'umuvandimwe ko twarakuranye, ariko nafite gahunda yo kuvuga ngo nzamusaba mubwire ngo ubwo twagiye mu Buhinde unyemerere tujyane gusura Taj Mahal, tujyane gusura iyi nzu y'ikimenyetso cy'urukundo rutangaje. Iyi nzu yitwa yuko ariyo kimenyetso gikomeye cy'urukundo rukomeye. Iyi nzu nk'uko mubireba ikikijwe n'ubusitani bwiza cyane, ikikijwe n'amazi menshi. Iyi nzu ifite amateka yihariye kuko bavuga yuko yubakishijwe marble, marble ni amabuye y'igiciro cyinshi cyane y'umweru yavuye muri Aziya n'ahandi hantu henshi ku isi, yaje yikorewe n'inzovu 1000, kandi ni inzu yubatswe n'abakozi barenga 25,000 mu myaka irenga 20. Ni inzu itangaje. Murumva yuko ari inzu ifite amateka akomeye. Ni inzu yubakishijwe iby'igiciro cyinshi. Ni inzu yubatswe n'umwami witwa Shah Jahan. Ni inzu yubatswe n'umwami witwa Shah Jahan, ayubakiye umugore wa gatatu witwaga Mumtaz Mahal. Mumtaz Mahal bivuga umurimbo w'ubwami. Yari umugore wa gatatu, niko amateka avuga. Uyu mwami witwa Shah Jahan yakundaga uyu mugore we cyane, kugeza ubwo yamwubakiye iyi nzu y'igitangaza yitwa ikimenyetso gikomeye cy'urukundo, kugira ngo agaragaze urukundo rukomeye
yakundaga uyu mugore wa gatatu. Umugore amaze kumubyara abana 13, amateka tubwira yuko yaje gupfa ava mu mubiri. Amaze kuva mu mubiri, umwami afata umurambo we ajya kuwushyingura muri ya nzu yamwubakiye ikimenyetso cy'urukundo yitwa Taj Mahal. Ikindi kintu gitangaje kuri iyi nzu ni uko nyuma umwami nawe amaze gupfa yaje gushyingurwa muri iyi nzu. Niko amateka tubwira. Iyi nzu iyo ugiye kuyinjiramo, iyo abakerarugendo bagiye kwinjiramo, ntabwo bagomba kwinjirana inkweto zabo nk'uko basanzwe bamenyereye. Oya, ahubwo iyo ugiye kwinjira muri iyi nzu wambara amasokisi hejuru y'inkweto zawe kugira ngo utanduze iyi nzu. Iyi nzu ifite abakozi ibihumbi n'ibihumbagiza bagomba kuyikoropa, bagomba guhanagura buri munsi kubera ukuntu abakerarugendo benshi bayizamo baje kureba inzu yitwa ikimenyetso gikomeye cy'urukundo. Inzu ifite amateka adasanzwe, inzu yubatswe mu cya 600, ikaba ifite ubwiza nk'ubwo mwabonye kuri ariya mafoto. Ariko iyi nzu ikibabaje ni uko kuva mu rwinjiro rwayo kuzageza yose uyizengurutse nta ntebe zirimo, nta televiziyo irimo, nta mafoto arimo, nta somero ririmo, nta kintu kimwe cy'agaciro kirimo uretse imirambo 2 gusa. Umurambo w'uriya mwami n'umurambo w'umwamikazi uriya mugore wa gatatu yakundaga, nk'uko murimo murabireba kuri iyi foto. Mu yandi magambo, iyi nzu ntabwo watinya kuvuga yuko ari imva, kubera yuko ni inzu y'igiciro cyinshi. Ni inzu uyirebeye inyuma y'uburanga bwinshi uko mubireba, ariko ni inzu irimo ubusa. Ni inzu y'igiciro cyinshi, ariko ni inzu irimo ubusa. None ndi kubabona muri online, ndifuza kubabaza kandi munsubize. Mbese iby'iyi nzu haba hari icyigisho byadufasha? Haba hari ikintu byatwigisha? Murabona iby'iyi nzu hari icyigisho gikomeye cyane byatwigisha. Ese hari icyigisho cy'ibyamwuka nge namwe dushobora kwigira ku by'iyi nzu y'igitangaza? Inzu yakorewe ibyangombwa byose, inzu yitaweho cyane, ariko iyi nzu ikaba irimo ubusa gusa, uretse amagufwa yumye y'umwami wapfuye mu cya 600 n'umwamikazi we yakundaga. Iyi nzu ifite icyigisho gikomeye cyane ikeneye kutwigisha nge namwe. Icyigisho gikomeye cyane ikeneye kutwigisha, nicyo tugiye no kureba, nicyo tugiye kwiga. Yesu yaciye uyu mugani w'uko iyo demoni yirukanywe mu muntu, inzu ye isigara irimo ubusa. Yaciye uyu mugani amaze kwirukana abadayimoni mu muntu wari impumyi akaba n'ikiragi, niko ijambo ry'Imana rivuga mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo 12 umurongo 22. Matayo 12:22, ijambo ry'Imana rivuga yuko Yesu mbere yuko agera ku murongo 23 kugira ngo abisobanure neza, yari amaze gukora igikorwa gihwanye n'ibyo yavuze mu mugani. Yesu yari umwigisha mwiza. Ntabwo Yesu yacaga imigani y'abakecuru, ntabwo Yesu yacaga imigani y'imihimbano. Yesu yavugaga imigani y'ibintu byabaga biri exact, byabaga biri. Matayo 12:22 ndetse ngo maze bamuzanira impumyi yari ikiragi itewe na dayimoni arayikiza. Maze bamuzanira impumyi yari ikiragi itewe na dayimoni, Yesu arayikiza. Uwari ikiragi avuga ubwo kandi arahumuka. Abantu bafite ubwo bumuga bwo kutabona no bwo kutavuga banyihanganire, ariko ntekereza yuko umuntu wese uvuka ari normal. Umuntu wese uvuka umubiri ugomba gukora nk'uko Imana yawuremye. Iyo amaze amezi runaka ururimi rutangira kuvuga, amaso atangira gufunguka ku buryo iyo umunyujije intoki imbere y'amaso atangira gukurikiza amaso iyo ari umwana mutoya. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu agejeje icyo gihe agashaka kuvugana ibikunde, ni uko muri we haba hari indi mbaraga imutegeka ituma adakora uko yakagombye gukora mu buryo normal. Mukurikire neza. Iyo ageze igihe cyo kuvuga ntabashe kuvuga, ni uko hari indi mbaraga ibiri gutwara imbere muri we ituma atabasha kuvuga kandi igihe cyo kuvuga cyari kigeze. Nicyo kimwe no kureba. Iyo ubushobozi bwo kureba bugeze, nta maso ntabashe kureba, ni uko haba hari ubundi bushobozi buba bwatwaye imbaraga z'ubushobozi karemano bwagomba gutuma umuntu amaso ye areba. Bivuze ngo iki? Yesu kuvuga ngo abadayimoni birukanywe mu muntu, ni cyerekana ko umuntu wese afite abadayimoni mu gihe cyose ibyo ashaka gukora atari ibyo akora. Mu gihe cyose ibintu bikwiriye umuntu yagombye kuba akora atari ibyo akora, icyo ni ikimenyetso cyerekana ko umuntu afite dayimoni. Ntabwo afite dayimoni ari babandi bikubita hasi, ari babandi barya ururimi, ari banditse muri Bibiliya bagendaga bagira urufuro. Oya, abo so bana bafite dayimoni. Ijambo ry'Imana riratubwira neza yuko abafite dayimoni ni abantu bose batari bagera bafite imbaraga ibategeka, batari bagera ku rugero rwo kugenza gute, rwo kwitegeka.
twese iyo tuje kuri Kristo rero niko tuba tumeze. Twese iyo tuje kuri Kristo tuba tumeze nk'uriya muntu, tuba dufite abadayimoni, ntabwo tuba tureba, ntabwo tuba dufite amaso abasha kureba imbere muri twe ngo tumenye imiterere yo mu mutima imbere yacu, ntabwo tuba dufite ubushobozi bwo kuvuga ubutumwa bwiza, ntabwo ururimi rwacu ruba rwakabwira abandi amagambo yo kubahesha umugisha, tuba tukiri kure, tuba tumeze nk'uriya muntu, tuba turi impumyi, turi n'ibiragi. Mbega ukuntu amaso yacu bayishimira kureba iby'abandi, mbega ukuntu ururimi rwacu rwishimira kuvuga abandi. Ariko iyo tumaze guhura na Yesu, amaso yacu atangira kureba, amaso yacu atangira kurebera ibintu maso ya gihanuzi, tukamera nka Elisa ubwo yarebaga ibintu bitandukanye n'ibyo umugaragu we umwasimbuje Gihazi yarebaga. Umuhanuzi yasimbuje Gihazi yarebye ingabo zaje kubatera, ntiyareba ingabo z'abamarika zibagose, ariko Elisa amaso yarebaga kwirya y'ibigaragara, arebera ibintu mu ishusho ya gihanuzi, areba yuko Imana irusha imbaraga ingabo z'umwijima zari zije kubatera. Natwe tuje kuri Yesu, amaso yacu arahumuka bwoko bw'Imana. Murabizi yuko nyirizina nko ku bantu bo mu itorero ry'Adventiste tubwirwa yuko mu gihe cy'itorero ryitwa Laodikiya, abantu bo muri itorero ry'Imana muri cyo gihe giheruka twitwa impumyi, ntabwo tureba. Dukeneye kureba. Yesu arifuza yuko tugenza gute? Yesu arifuza yuko tureba. Ikintu cyose umuntu atabasha kwitegekaho rero, ikintu cyose gifite control mu muntu, aba ari ikimenyetso simusiga cyerekana ko umuntu afite abadayimoni. Ese waba utabasha gutegeka umujinya wawe? Waba utabasha gutegeka uburakari bwawe? Waba utabasha gutegeka irari ryawe? Waba utabasha gutegeka ibyo ugomba kurya n'ibyo ugomba kunywa? Bite niyo uhuye n'inshuti zawe zigatajya kuganira ibiganiro bidakwiriye? Waba ujya ubasha gutegeka amagambo yawe? Waba ujya ubasha gutegeka intekerezo zawe? Niba utabasha kubitegeka, ndakurikira kugira ngo tufatanye kwigana kino cyigisho. Uyu muntu wahuye na Yesu, Yesu ni cyamukijije. Yesu ni cyakijije uyu muntu wahuye nawe. Utabuza bwese bwanditswe na Matayo 12:23. Yesu agiye kutubwira umuntu yahuye nawe icyo yamukijije. Niki? Yesu yakijije iki uyu muntu? Matayo 12:4-3 haranditse ngo dayimoni yavuye mu muntu. Icyambere, Yesu yakijije umuntu dayimoni. Uyu dayimoni Yesu yakijije uyu muntu, yari dayimoni umeze gute? Tugiye gusesengura iri somo. Dayimoni yavuye mu muntu, anyura hadafite amazi, ashaka uburuhukiro akahabura. Tugiye kuba duhagaze aha ngaha. Ni ukuvuga ngo gushaka uburuhukiro, gushaka kuruhuka bihwanye no kuba dayimoni irimo, bifitanye isano ikomeye cyane na dayimoni. Muri Bibiliya cyongezo baranditse ngo when the unclean spirit is gone out of a man, he walketh through dry places seeking rest and findeth none. Murumva yuko ntabwo bakoreshe ijambo abadayimoni, kubera ko iryo jambo rigiye tuyifatana uburemere bukomeye, bakoresheje ijambo ryitwa imyuka mibi cyangwa se umwuka mubi. Iyo umwuka mubi avuye ku muntu, wa mwuka mubi wateraga Sawuli, iyo umwuka mubi avuye ku muntu agenda agiye gushaka uburuhukiro. None munyemere babaze bantu b'Imana, ndababaza kandi mufashe kunsubiza. Abari live mufashe gusubiza, musubize muri commentaire. None iyo umwuka mubi, Bibiliya tubwiye ngo arimo arashaka kuza mu muntu, abashaka iki? Abashaka waruhukira. Abashaka agenza gute? Aruhukira. Ngiye kwabaza musubize. Iyo umuntu arimo arashakira uburuhukiro mu kuvuga ngo njewe nduhuka ruko narebye filme, waba ari umwuka w'Imana ugutera ibyo, cyangwa waba ari abadayimoni bashaka kukwadictinga kuri filime? Iyo uvuga ngo tujya twumva abantu bivuga cyangwa natwe ubwacu tujya tubivuga, amaso yacu ye kureba abandi, tubanze twirebe cyane. Iyo umuntu avuga ngo njewe nduhuka ruko nanyweye akarahure kamwe, njewe nduhuka ruko nanyweye icupa rimwe ry'abagabo, njewe nduhuka ari uko nikinishije, njewe nduhuka ari uko nasambanye, iyo ufite stress cyane ngomba gushaka uburyo ngenda gukemura ibibazo by'umubiri hariya ku ruhande. Iyo tuvuga ibyo bintu byose cyangwa iyo tuvuga babivuga, ese hari abantu bajya bashaka kuruhurwa no gukora ibintu nk'ibyo ngibyo? Cyangwa se kaduhindure version, katuvuge tuti hari igihe tujya tuvuga cyangwa tukumva bavuga ngo njewe nzaruhuka ari uko runaka mukore iki kintu iki n'iki. Dayimoni iyo ari gushaka kugaruka mu muntu, abashaka uburuhukiro, akora ibishoboka byose, atera umuntu gukora ibyo bintu byose tumaze kuvuga n'ibirenze ibyo tumaze kuvuga, kandi cyo kibimuteye n'iki? Abashaka uburuhukiro. Abashaka iki? Abashaka uburuhukiro. Ariko ndajya mabwire, ubwo buruhukiro nta namwe buboneka gusa, uburuhukiro nyakuri buboneka ari uko umuntu ageze kuri Kristo. Amen. Ubutari uburuhukiro bubonerwa muri Kristo, ubwo bwose twavuze n'ubundi burenze ubwo ngubwo tutavuze. Ubwo buruhukiro bwose ntabwo mara umuntu uburuhukiro. Umuntu azabigerageza, uzabikora, uzabishaka, ariko ntabwo uzigera ubigeraho. Uzagerageza gushakira uburuhukiro ku bindi bintu, uzagerageza kuruhurwa n'ibindi bintu, ntabwo bizigera biguha uburuhukiro nyakuri, kubera ko Imana ifite uburyo yagennye
tubasha kubonamo uburuhukiro nyakuri, uburuhukiro bubonerwa muri Kristo kandi muri Kristo wenyine. Amen. Ubutumwa buboneka mu gitabo cy'umubwiriza igice cya 3:11 handitse amagambo meza, handitsemo nkunda, handitse isomo iteka numva ryakomeza gusunika umutima wanjye. Haranditse mu mubwiriza 3:11 ngo ikintu cyose Imana yakiremye ari cyiza mu gihe cyacyo, kandi yashyize ibitekerezo by'igihe cy'iteka mu mitima yabo. Amen. Imana, ijambo ry'Imana tubwiye ngo yashyize mu mutima wa buri muntu, yashyize ibitekerezo by'iteka ryose mu mutima wa buri muntu. Yani magambo, ibitekerezo nibyo byifuza, ibitekerezo by'umuntu nibyo biharanira kugera ku rwego ejo utari uriho. Ibitekerezo by'umuntu Imana yashyizemo igitekerezo cy'iteka ryose mu mitima yacu. Bishatse kuvuga ngo iki? Bishatse kuvuga ngo mu mutima wa buri muntu wese Imana yaremyemo ikintu cyitwa kwifuza kugera ku rwego runaka. Imana bishyizemo. Imana yashyizemo yuko twakwifuza, ariko kwifuza ni ukwifuza kugomba kugera ku rugero rw'iteka ryose. Niko mu gitabo cy'umubwiriza batubwiye, mwongere muhasome, umubwiriza igice cya 3:11 handitse yuko Imana mu mitima yacu yashyizemo intekerezo z'iteka ryose, kwifuza iby'iteka ryose. None niki cyamara icyifuzo cy'iteka ryose? Niba ureba filime isaha imwe ukaba urasinzira cyangwa ikaba irarangiye, niba ubasha kujya gusambana n'umukobwa umwe, sinzi iminota mumara muri murasambana bikaba birarangiye, niba unywa icupa cyangwa ikirahure ejo ukozongera ukifuza irindi gutyo, ese urumva uzigera icyifuzo kwawe gushira? Ntabwo kuzigera gushira. Ukeneye kwifuza ubwifuzwa ibihe byose. Haleluya. Ukeneye kwifuza ubwifuzwa ibihe byose, kuko ubwifuzwa ibihe byose niyo wabasha kumara inzara Imana yashyize mu mutima wa buri muntu wese, inzara y'iteka ryose. Mbega ukuntu umuntu wese akeneye Kristo, mbega ukuntu Yesu akeneye gutura mu mutima wa buri muntu. Muze kwihangana ku musozo turaza kumva impamvu Yesu ashaka kwinjira mu mutima wa buri muntu. Yesu ashaka kwinjira mu mutima wawe, Yesu ahagaze ku rugero akomanga kugira ngo aze amare icyifuzo cy'iteka ryose. Ntabwo ikizakumara icyifuzo cy'iteka ryose ari akazi keza uzabona, si amashuri meza uziga, si umugore mwiza uzashaka cyangwa umugabo mwiza uzashaka, ntabwo ari ukuzamurwa mu ntera, ntabwo ari kuzaba umunyapolitiki ukomeye, si ukuzaba umuyobozi w'ikigo cyiza, ahubwo ikizakumara icyifuzo cy'iteka ryose ni ukuzagira wifuzwa ibihe byose mu mutima wawe. Ubaho iteka ryose niwe ubasha kumara icyifuzo cy'iteka ryose mu mutima wawe. Ibindi byose wabasha kugerageza, ndakubwiza ukuri yuko bizakomeza gusiga icyuho mu mutima wawe, bizakomeza gusiga icyuho mu mutima wawe. Uzarebe ibintu wagerageje kugira ngo bikumare icyuho ufite mu mutima wawe, uzabigenzure. Hari abantu baba depressed, hari abantu bumva bari bonyine, bakavuga ati wenda kanjye muri parike, surtout hano mu bihugu byateye imbere, Uburayi no muri Amerika na za Canada n'ahandi. Hari amaparike abantu baba baragennye abantu bagomba kugenda bakajya kuruhukira. Uzarebe uragenda ukaruhuka, ariko nyuma y'iminsi 2 cyangwa 3 urongera ukumva mu mutima haracyarimo icyifuzo. Nubwo utabizi, icyo cyifuzo Imana gishyizemo kugira ngo wifuze Imana, ko rero nyine ibasha kumara ubukene bw'umutima wawe. Uzarebe ibintu wagerageje gukemuza icyo cyifuzo cyo mutima, byaranze. Kubera iki byanze? Nuko ari Yesu wenyine ubasha kuziba icyo cyuho mu mutima wawe. Ibindi bintu byose ubasha kwifuza, ibindi bintu byose ubasha kugerageza, ntabwo bibasha kumara ubukene buri mu mutima wawe. Umwe mu bafilozofe biyobokamana ukomeye wanditse amagambo abantu benshi bakunda kugenderaho witwa C.S. Lewis, yanditse amagambo nakunze nifuza kubasangiza. Yanditse amagambo avuga ngo, C.S. Lewis yaranditse, iyo numva muri nge hari ikintu nifuza ariko nkaba ntashobora kukibona muri iyi si. Bijya bitubaho ko twifuza ibintu tubasha kubona muri iyi si. Sindi kuvuga ngo kwifuza ikote ryiza kuko ubasha kubona amafaranga ukarigura. Sindi kuvuga kwifuza imodoka nziza uyu munsi ubasha kuba bitagenda neza, ejo bundi ukazabona amafaranga ukayigura. Murabizi hari ukuntu imibereho y'ano mu isi ihinduka mu buryo butangaje. Ariko icyo cyifuzo kiri mu mutima, iyo ngiyo mu ndiba y'umutima iteka nubwo wagira amafaranga. Turaza kureba urugero rwa Michael Jordan wavuze yuko afite ibyisi byose, nawe ubwe ni umutungo, arishyurwa ku izina rye rirahagije kugira ngo nubwo atakora akomeze n'amamiliyari y'amadolari. Ariko yaravuze ngo mu mutima we afite icyifuzo kitabasha kumarwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Yashatse gutanga amafaranga, amadege afite, ni umuntu w'ikitangarirwa, ni umuntu w'ikirangirire. Afite inzu ya miliyari 32 z'amadolari, miliyoni 32 z'amadolari, 320, sorry. Narebye afite inkweto zamwitiriwe, imyenda yamwitiriwe, ariko umutima we yaravuze ngo afite icyifuzo mu ndiba y'umutima we yabuze icyakimana. Afite umugore wo mu modo, babandi bifuzwa, babandi bari on top. C.S. Lewis yaranditse ngo, iyo numva muri nge hari ikintu nifuza ariko nkaba ntashobora kukibona muri iyi si, ibyo binyereka ko ntari umuturage w'igi si. Amen.
mwene magambo niba dufite ikintu twifuza tukaba twaragerageje gukora ishoboka byose ngo tubone igisubizo cy'icyo cyifuzo kiri mu mutima wacu ahantu Imana yashyize icyo cyifuzo tukaba tubasha kukibona igisubizo kiratwereka yuko tugomba kuvana amaso yacu kwifuza ibyo mu isi tugatangira kwifuza ubifuzwa ibihe byose uwo nta wundi ni Yesu Kristo yavuze amagambo meza cyane aboneka muri Matayo 11:28 yuko nitumusanga azabonera uburukiro mu mutima wacu ibinezeza byo muri ubu buzima nibyo igihe gito bwoko bw'Imana ntabwo bibasha kumara icyo cyuho kiri mu mutima wa buri muntu wese uzagirebe ibinezeza byo muri ubu buzima by'igihe gito wagiye ugerageza yaba ari inzoga uko kwikinisha abo bagore uko gusambana uko kujya mu kabyiniro uko kujya mu miziki uko gukina urusimbi uko kureba amafilme uko kugura imyenda y'igiciro uko gushaka kujya gutembera mu bihugu bitangaje uko kujya mu parke n'ahandi uko kwidagadura ukavuga uti giye gufata amavakase meza cyane bishyura amafaranga menshi uko gukora ibintu byose wagiye ugerageza nta munezero byatanze kumva imiziki myiza ntabwo bigeze bikumara ubukene bwa bundi buri imbere mu mutima kubera ko icyifuzo Imana cyose mutima buri muntu wese abishake cyangwa ntabishake abimenye cyangwa ntabimenye nuko akeneye kwifuza ubifuzwa ibihe bingana iki bifuzwe byose kandi uwo nta wundi ni Yesu Kristo uwo nta wundi ni Yesu Kristo yatanze ihumure yavuze amagambo meza cyane aboneka muri Matayo 11:28-29 yewe kanakomeza ukageza kuri 31 yavuze amagambo nifuza kubasangiza muri kano kanya Yesu yavuze ngo iki yavuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura mwemere ko abagaragu banjye mubonyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye aha niho tugiye guhuriza icyigisho cyacu na rya somo ryo muri Matayo 12 kubera iki hano murebe ahantu hasurinye umuhondo Yesu aravuze ngo muje murushye muje mufite ibintu mwikoreye baremereye ariko nimara kubaruhura nkabaho uburuhukiro mu mutima wanyu arangije arongera dusubije ngo ntabwo nzabaruhura ngo mugende ntabwo nzabaturiye imitwaro ngo mugende nk'uko abarokore kuri ngo yadutuye imitwaro yatwemereraga none tugenda twemye oya ntabwo ari ibyo ngibyo ahubwo yamaze kukuruhura umutwaro arongera akagukorera uri butwaro kubera nakuruhura umutwaro ugahita ugenda inzu yawe irabisigara ari ubusa uraba uri muri riske uraba uri andanje yuko dayimoni wakwirukanywemo nagaruka ari gusanga inzu yawe ari ubusa ari gusanga inzu yawe irimo ubusa ari gusanga inzu yawe ikubuye nka Taj Mahal ko Taj Mahal bayikubura buri munota ari gusanga inzu yawe irimo vide bityo dayimoni agarukana abandi badayimoni barindwi barusha abandi kuba babi ahari niyo mpamvu ujya wibaza uti kuki nihana nkongera nkihana ahari niyo mpamvu ujya wibaza uti kuki kera nabanaga n'Imana ariko nkaba uyu munsi nsigaye mbona ndi umunyabyaha kuruta ukuntu kera nari mfitanye mu cyaro n'Imana nuko Imana yakubabariye nuko Imana atangiye muri wowe ariko ukanga yuko iburangiriza muri wowe Imana yaragutsindishirije Imana yaguhaye amahoro y'umutima wizeye igitambo cya Yesu urababarirwa ariko ntiwakomeje kubana na Yesu kugira ngo inzu y'Imana ibe iri packed inzu y'Imana ibe iri full inzu y'Imana ibe ifite Imana ibintu Imana yishyizemo kugira ngo none ube wuzuye kurya abadayimoni baza bakakubona baravuga ngo iriya nzu ntago irimo ubusa iriya nzu ntago ikubuye nta mwanya dufite muri iriya nzu ifite uwamaze kuba umutware wayo ifite uyitegeka ntabwo twabasha kuyijyamo ngo twongere kuyitegeka ukundi murabona yuko iyo Yesu akuruhuye Yesu agutuye imitwaro yakuremereraga ntabwo ahita akubwira ngo genda ahubwo arongera akagukora undi mutwaro icyakora uwo mutwaro nturemereye uwo mutwaro baranditse ngo ni amategeko y'Imana Yakobo yabyanditse neza aravuga ngo iyo umuntu amaze kwakira agakiza amategeko y'Imana amutera umudendezo mbega ukuntu abantu benshi bazi ko amategeko y'Imana ari ubata mbega ukuntu abantu benshi bazi ko amategeko y'Imana ari ukubakirisha imirimo mbega ukuntu abantu bari kwiga iby'amategeko y'Imana barakira agakiza babasha bibwira ko umuntu agiye kubasubiza gukizwa n'imirimo kandi ahubwo Yesu yaragucishije Yesu inzu yawe yabonye yuko irimo ubusa ariko nashaka ko ibamo ubusa kubera ko azi ko abadayimoni bagaruka bashobora kongera kuyijyamo arifuza kugukorera umutwaro utaremereye haleluya uwo mutwaro mu gitabo cyiza cyitwifuza byose baranditse ngo uwo mutwaro ni ukumvira amategeko ye kandi amategeko ye ntabwo none akuremerera kujya gusenga biroroha kubyuka mu gitondo gusenga biroroha mbega ukuntu gutanga icya 10 bikorohera mbega ukuntu kumvira isabato byoroha mbega ukuntu kutongera gusambana bishoboka mbega ukuntu kutabeshya no kutifuza ibibi byorohera umuntu mbega ukuntu umutwaro worohera umuntu mbega ukuntu uwo muntu agira umutima nk'uri muri Yesu akavuga ngo Mana yanjye nifuza gukora ibyo wishimira Mana yanjye ndifuza kumenya ubushake bwawe kugira ngo mugenderemo ntabwo umuntu wamaze kubona uburuhukiro iyo agiye mu ijambo ry'Imana avuga ngo
ndabona ibiremereye ntabwo mbasha kubikora. Ibi ngibi ndabona ahangaha Bibiliya yaribeshye. Ibi ngibi ndabona byo mu isezerano rya kera gusa, ntabwo biri applicable mu isezerano rishya. Ntabwo umuntu wabonye ubukiro mu mutima avuga gutyo, ahubwo iteka tukumura mu ijambo ry'Imana avuga ngo ndifuza kumenya icyo Imana ishaka kugira ngo ngenze gute, kugira ngo nkigenderemo. Haleluya. Murabona yuko iyo Imana ituruhuye irongera ikadukorera undi mutwaro. Yesu adutura umutwaro umwe, aturukiramo abadayimoni, ariko iyo nzu amaze kurikamo abadayimoni agenza gute? Agomba kugira ibintu ayipakingamo, agomba kuzamo ubuntu bwe. Amen. Uzirinde umurimo Imana atangiye muri wowe we kuzatuma uwo murimo urangira igice, we kuzatuma uwo murimo urangira by'igice bwoko bw'Imana. Matayo 12, 4, 4, 5. Mureke dukomeze rya somo ryacu. Handitse ngo iki? Matayo 12, 4, 5 haranditse ngo ubutumwa bwose bwanditswe na Matayo igice cya 12, 24 na 25 handitse ngo wa mudayimoni iyo aje agasanga inzu irimo ubusa, iyo Imana itangiye umurimo muri wowe ariko ntushake ko ukomeza ngo urangize, tugiye kubireba. Noneho ugahagarara aho ngaho, murabyuka byinshi twize kivuga ngo iyo nzira izakugezayo. Kuri ibi ntambwe twabonye ko umuntu abasha guhagararaho umurimo ntuburangiye. Hano baranditse ngo dayimoni avuga gute? Dayimoni aravuga ati kansubire mu nzu yanjye. None ko nubwo yayirukanywemo aracyayiclaiminga nk'inzu ye. Nubwo yayirukanywemo pe Imana yakoze igikorwa gikomeye, dayimoni abasha kuvamo, ariko aracyayitiye nubwo yayivuyemo. Kubera iki? Kuko aracyashaka kuyigarukamo, aracyaza gukora inspection. Dayimoni ntabwo aruha. Murebe Yesu amaze kumutsinda mu butayu, ijambo ry'Imana tubwira ngo yaravuze ngo yagiye kongera kumutega ikindi gihe. Niko ijambo ry'Imana rivuga, yagiye kongera kumutega ikindi gihe. Matayo 12, 4, 5 akavuga ati kansubira mu nzu yanjye navuyemo. Yagerayo agasanga iyo nzu irimo ubusa ikubuwe iteguwe, niko kugenda akazana abandi badayimoni 7 bamurusha kuba babi, bakinjira bakabamo. Ibyo hanyuma by'uwo muntu bikarusha ibya mbere kuba bibi, niko bizaba no ku bantu b'iki gihe kibi. Aya magambo ndifuza ko tuyavuga mu buryo buri practical. Ndifuza ko aya magambo tuyavuga mu buryo busobanutse. Aha naho twasoje icyigisho cy'ejo, niho internet yikupiye. Ndifuza Imana dufashe musengere umutima tubashe kukirangiza, kubera ko tugiye kugana ku musozo, tugiye guconnecta umusozo n'iki cyigisho, kuko tugiye kureba noneho ibyo tutarebye ku bari barakurikiye ejo dukora live. Satani nta kibazo na kimwe bimutera iyo abona utakijya mu kabari, nta kibazo abigiraho. Mu gihe cyose abona waravuye mu kabari ariko utakijya gusenga, ibi wakoreshaga mu kabari akabona utabikoresha wiga ijambo ry'Imana unasenga, icyo gihe aravuga ngo nirukanwe muri iyo nzu, ariko iracyari yanjye kubera ko iriya nzu iracyari ubusa, iracyakubuwe, nta kindi kintu cyaje kuziba icyuho cyaho navuye. Satani ibyo nta kibazo bimutera. Satani nta kibazo bimutera iyo abona ujya mu rusengero ariko akabona ukurikije ijambo ry'Imana utabyitayeho, akabona urasinzira, akabona wiga ijambo ry'Imana uri kuri telefone, uri kuri WhatsApp. Ibyo Satani aravuga ngo ntacyo bintwaye nubwo yagiye mu rusengero, ariko icyakagiye umutima we ni ijambo ry'Imana kugira ngo utume abadacumura, nkuko Dawidi yavuze ngo nabikije ijambo rya mutima kugira ngo ucumuraho. Satani aravuga ngo ntacyo bintwaye, yagiye mu rusengero ariko icyakagiye mu mutima we ntabwo kiri bujyemo kubera ko arahugiranye. Ibyo ngibyo bituma n'undi avuga ngo aracyari inzu ye, aracyakureminga nk'inzu ye, aracyakwita inzu ye nk'uko tubisoma Matayo 12, 4 kuko aravuga ngo ngomba kuzasubira mu nzu yanjye. Satani ntacyo bimutwara iyo abona wumva ijambo ry'Imana, akabona uryumva na intention itari yo kugira ngo uhinduke, akabona uri attentive, akabona urakurikiye, akabona uragenzura, akabona wandika isomo ku isomo, ariko utagendere guhinduka, ahubwo ugendere kugira ngo ujore icyo umubwiriza yavuze, ujore ahantu yibeshye, ujore aho yagize articulation itari nziza, ujore buri kantu. Aravuga ati ntacyo bintwaye, rya jambo ntabwo ari byo mu mutima we, uriya muntu igihe cyose nzagarukira mu mutima we zagenza gute, nzamutwara. Satani ntacyo bimutwaye kuba utakibeshya, ariko akanwa kawe kadafite umwanya kujya kuvuga ukuri. Aravuga ngo n'ubundi ntacyo nigeze ahindukaho, ntabwo abeshya nubwo atakibeshya, ariko n'ubu ntabwo avuga ukuri. Ntabwo umwanya we awukoresha kugira ngo ajye kuvuga. Ntabwo bihagije kuvuga ngo sinkirya ibi byo kurya bihumanye, ariko ukaba utarabisimbuje ibyo kurya bitunganye, ntacyo bitwaye. Satani n'ubundi aravuga ngo uri umutwaro wanjye, n'ubundi aravuga ngo uracyari inzu yanjye, igihe nzabishakira uzaza kandi nzasubira mu nzu yanjye. Ntabwo bihagije kuvuga ngo sinyumva indirimbo zo mu isi, ukaba uwo mwanya wakoreshaga gutuma indirimbo zo mu isi ngo usimbuze kumva indirimbo z'iby'Imana. Ntacyo bitwaye. Satani aravuga ngo nubwo utacyumva indirimbo z'isi, ariko uri umutungo wanjye, kubera ko aho hantu hari urukundo rw'indirimbo zo mu isi, ubwo utasimbuje indirimbo zo mu ijuru, n'ubundi ninza icyo cyuho nzakibona, nzagenza gute? N'uburyo icyo cyuho
nzaza nkizibe kubera ko nzaba ngifite umwanya mu mutima wawe. Ntabwo bihagije kuvuga ngo sinkinegurana, ahubwo ukeneye kuvuga ngo ngomba gusengera abanyanga. Niko Yesu yavuze. Ahari urwango ukeneye kuhasimbuza urukundo. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Yesu aravuga ngo tugomba gusabira abatwanga, tugomba gusengera abaturenganya. Ntabwo bihagije kuvuga ngo sinyambara imyambaro iteye isoni, ahubwo dukeneye kugera ku rugero, ahubwo tuvuga ngo Imana yaramfashije, imyambaro iteye isoni nayivuyeho, nayisimbuje imyambaro ikwiriye. Murumva ko ntabwo bihagije kuba warikanwemo dayimoni aguteraga gukora ibyo bidakwiriye, ahubwo Yesu arifuza kukugeza ku rugero rwo kugira ngo noneho aho hantu hari icyuho agenze gute, akizibe. Urutonde ni rurerure. Ntabwo bihagije kuvuga ngo sinkizera ibinyoma. Kera senga ku cyumweru, kera nari nzi ko papa ari papa kandi ijambo ry'Imana asomye yuko rivuga yuko tudakwiye kwizera papa. Kera nari nzi yuko amadini yose yiyometse ku Kiliziya Gatolika ari amadini y'ibinyoma. Ibyo ntabwo bihagije, ahubwo ukeneye kuvuga ngo ntabwo nkizera ibinyoma, ahubwo ukeneye no gutera n'intambwe yo kwizera ukuri. Ntabwo bihagije guhakana ibinyoma, ahubwo ukeneye no kugera ku rugero rwo kwimpressinga ukuri. Ukeneye kugera ku rugero rwo kugira ngo ntiwirukanemo dayimoni gusa, ahubwo ukeneye no kugira ngo iyo nzu aho hantu hari dayimoni hasimbuzwe ikindi kintu. Tujye kureba amasomo ijambo ry'Imana rivuga. Ntabwo reka dufate ingero ebyiri. Igiti cy'umutini ntabwo Yesu yakivumye kubera ko cyari igiti cyera imbuto mbi. Oya, ahubwo Yesu yakivumye kubera ko cyari igiti kiteraga imbuto nziza. Cyari gifite amababi ariko ntabwo cyeraga imbuto nziza. Murumva yuko ntabwo bihagije kuvuga ngo sinkera imbuto mbi, ahubwo niba Yesu aje agomba no gusanga waragiswe rwo kwera imbuto nziza. Kuba utakera imbuto mbi ariko buri igiti gifite amababi gitoshye gusa ariko nta mbuto nziza ufite, murumva yuko bitahagije. Igihagije ni uko utakera imbuto mbi yego, ariko ugomba no kujya ku rwego rwo kutaba igiti kidafite imbuto, ahubwo ukaba igiti noro kigenza gute, cyera imbuto nziza. Wa mugaragu wahawe itaranto ntayigenzure. Ntabwo Yesu yaje akamuziza yuko yafashe itaranto akajya kwigura inzoga cyangwa akajya kwikina urusimbi cyangwa ibindi, ahubwo ijambo ry'Imana tuvuga yuko iyo taranto yazize kuba ataragiye kuyibyaza izindi taranto nyinshi. Abakobwa b'abapapa bazize iki? Bangaga umukwe? Ntabwo bangaga umukwe. Oya. Excuse me. Ntabwo bangaga umukwe. Bari baragiye no kumutegereza. Niko ijambo ry'Imana tubwira. Icyerekana ko bakundaga umukwe, bagiye no kumutegereza. Ahubwo bazize yuko batari bafite amavuta mu mperezo zabo. Ntabwo bafite amavuta mu mperezo zabo. Urumva yuko si question yo kudategereza. Bari abadventiste, bari bategereje umukwe. Murabizi ko adventiste cyane kugenza gute, cyane gutegereza. Murumva yuko ntabwo bihagije kuba dufite imperezo zirimo amavuta mabi, ahubwo tugomba kuba dufite imperezo zigenje gute, zirimo amavuta. Kuba umuntu yaba afite imperezo irimo amavuta mabi, icyo ni ikibazo, ariko no kuba ufite imperezo itarimo amavuta nacyo ni ikibazo, kuko ugomba kuzasanga ufite imperezo irimo amavuta. Amen. Aya mavuta ashushanya Mwuka Wera. Munyemere mbasangize amasomo abiri, amasomo nkunda cyane. Amasomo abiri ari budufashe kumva neza ibingibi. Iyo dayimoni yirukanwe mu muntu, ntabwo dayimoni agomba kugenda gutyo gusa. Oya, ahubwo hagomba kugira igisimbura ikijya kuziba icyuho iyo dayimoni yari irimo. Kandi kigomba kuziba icyo cyuho nk'uko tuze kwibona, nta wundi uretse Yesu Kristo. Niwe wifuzwa ibingana iki ibihe byose. Abefeso 5:18 yanditse ngo kandi mugasinda inzoga zirimo gukubaganye, ahubwo mwuzure umwuka. Murumva yuko ahari inzoga zibasha kuba inzoga zibigaragara, zishobora kuba inzoga z'ingisho z'ibinyoma. Muzi Maraya yateretse amanga yose inzoga. Ntabwo ahari inzoga tugomba kuvuga ngo ntabwo nkinywa inzoga zitwa inyigisho z'ibinyoma. Aba ntabwo tugomba kuvuga ntabwo nkinywa inzoga za Amstel na za Primus n'izindi, ahubwo tugomba aho twavanye inzoga, ahubwo tugomba no kwasimbuza Mwuka Wera. Mbega ukuntu abantu baretse inzoga zibigaragara ndetse n'izitari zibigaragara n'iza Mwuka, ariko bakaba bataruzura Mwuka Wera. Nubwo waziretse urumva yuko uracyari andanje, kuko Satani abadayimoni babasha kugaruka, bakazagaruka ari barindwi b'inkubwe zirindwi zirushana. Sinzi niba hari abantu muzi, si ngombwa ngo mubandike muri commentaire, cyangwa nabwo niba ufite iyo experience. Byaba byiza uramutse ufite iyo experience wigenzuye kuta kugenzura abandi. Akuri utanayifite si wowe uyihate, ukagenzura ukavuga uti ese ko nakundaga Imana, haba hari igihe wigeze uta Imana, haba hari igihe wagiye kure y'Imana ukajya kwisaba ukisanga wabaye mubi cyane kuruta uko wari umeze na mbere yuko umenya Imana. Ndagira nkubwire yuko waretse inzoga ariko ntabwo ugeze wuzura
ntabwo wigeze wuzura mwuka wera. Abaroma 12:21 haranditse ngo ikibi cyo kubanesha ahubwo mujye munesheje ikibi cyiza. Hari umuntu uvuga ngo njye nanesheje ibibi, ntabwo ikibi kikinesha nako. Hari umuntu uvuga ngo ikibi ntabwo kikinesha, ntabwo nkirakara, well and good. Nakavuga ntabwo ngisambana, ibyo ni byiza cyane. Nakavuga ntabwo nkiba tempted, ntabwo umuntu ashobora kuza ngo wenda angeragereshe ku ruswa cyangwa se kwiba n'ibindi. Ariko biravuze ngo ikibi cyo kutunesha, ubwo ikibi kitakitunesha tujya no ku rwego rwo kuneshesha ikibi icyiza. None mu gihe uhuye n'ikibi waba ujya ugikosoza icyiza? Nibyo koko ubasha utakirakara, waba kuba utagisambana, waba kuba utakiba, ariko se waba ugera ku rwego aho iyo uhuye n'ibyo bintu bibi wowe bineshesha ibyiza? Murumva yuko Imana idukijije ikintu kibi, ikeneye no gufata icyiza ikakizana muri wa mwanya ikibi cyavuyemo. Nicyo ishigisho kigendere kutwigisha. Inzu Imana yatangiye mu murimo ntabwo igomba kuyisiga ari inzu irimo ubusa. Imana ishaka kugira ngo tube inzu zirimo mwuka w'Imana. Amen. Matayo 12:5 twamaze kwasoma, dayimoni yasanze inzu irimo ubusa. Dayimoni Imana yatangiye umurimo muri we, ariko ntushime ko urangira. Abantu ndabivugira yuko hari abantu biga ibyigisho bakabikurikira, akavuga ati namenye neza ko isabato ari umunsi w'Imana, namenye neza ko isabato ari ikimenyetso cy'Imana. N'urugero, fasha urugero mu buryo buri briske, agasanga akavuga ati ko wabimenye, ese warahindutse? Murumva ko kubimenya ntibihagije, murumva ko kumenya ikuri ntibihagije. Ko wamara kumenya yuko ikintu runaka kimwe, n'urugero ni ikimenyetso cy'inyamaswa, ni ubuyobera bimenye, ariko kubimenya ntibihagije, ahubwo no kugera kuri level yo gusimbuza ikibi icyiza. Ukeneye gufata aho hantu Imana yakuye icyuho ukashyira ikindi kintu cyiza. Amen. Niko kugenda iyo dayimoni, iyo tutabikoze, iyo tutageze ku rwego, tutageze ku rwego rwo kwihana, tutageze ku rwego rwo gusimbuza inzoga mwuka wera, tutageze ku rwego rwo gusimbuza uburakari amahoro, tutageze ku rwego rwo gusimbuza urwango urukundo, tutageze ku rwego rwo gusimbuza kugira ngo si wowe ubikora, ni Yesu ubikora muri wowe. Nkuko nabivuze, n'Imana itangira umurimo. Ninkoresha iyo methodology cyangwa imvugo, ntihagire umuntu uvuga ngo ndi kubabwira ngo, ntihagire umutekerezo ariko ndi kumubwira ngo najye kubyihatamo. Ahubwo ni ngo ni Imana ibatagiye muri wowe, ariko tukayifrena, tukayihagarika mu nzira. Bigenda bite rero iyo twahagaritse Imana? Iyo twamaze kumva hari urugero twagezeho, bityo tugavuga tuti mpagarikiya. Dayimoni ngo niko kugenda akazana abandi badayimoni barindwi bamurusha ko babi, bakinjira muri uwo muntu bakabamo, ibyo hanyuma by'uwo muntu bikazaba bibi. Ndiye se aravuga ati niko bizaba no ku bantu bo mu minsi y'imperuka. Ushobora kuba waraguye. Satani, kubera ko Satani yaje agasanga warahindutse nk'inzu iri mu busa, udafite ikintu na kimwe Imana icyemera, udafite ibintu by'Imana muri wowe. Imana ubyo yari yakubatse, Satani akaba yaragusenye mu buryo bukomeye. Inkuru nzangiye kubwira nuko nubwo wese atakigutegeka, ariko wese arusha imbaraga Satani. Amen. Yesu abasha kwirukana abo badayimoni barindwi muri wowe. Amen. Ugomba gusenga isengesho ryiza riboneka muri Mika 7. Munyemere turisome Mika 7:8. Isomo ryiza cyane aretse ngo wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru, ningwa nzabyuka nincara mwijima Uwiteka azambera umucyo. Amen. Aya magambo ndayakunda. Ukeneye gusenga isengesho riboneka muri Mika 7. Ukeneye kubwira Imana ngo Mana, dore kubera ko natumye ko umurimo watanye muri ryo urangiza, warambabariye. Ushobora kuba ufite n'ibimenyetso bikwereka ko wanabariwe, nk'uko hari abantu bavuga bati njye mfite ikimenyetso ko nababariwe. Ushobora no kudafite icyo kimenyetso ukaba warizeye. Nabwo no kwizera no kwizera ubwabyo nibyo bituma tubarwaho gukiranuka kwa Kristo. Ntabwo dukeneye ibindi bimenyetso byo kugira ngo tubarwaho gukiranuka kwa Kristo, ariko n'abashaka ibimenyetso bashobora kubihabwa kubera yuko batizera. Imana yavuze yuko kubera kutizeye, na Toma asabye ikimenyetso Yesu arakimwereka, ariko aramubwira ati hahirwa uwizera atagenje gute, atabonye. Reka tuvuge yuko waba waronye ikimenyetso cyatarakibonye whatever, ko byameze kose ntabwo ugiye kwigisha iby'ikimenyetso cyawe bitari iby'ikimenyetso, ariko tuvuge Imana itagiye umuntu muri wowe. Imana arakubariye, Imana akugirira ubuntu, wagira ubuntu k'Uwiteka, ariko urangije umurimo w'Imana ntiwarangira kuri wowe. Kubw'ibyo inzu yawe irukanyemo abadayimoni, mbega ukuntu wagira amahoro ku Mana, mbega ukuntu cyagiye ubwo wahuraga na Yesu wagize amahoro mu mutima, mbega ukuntu watsindishijwe ukungwa n'Imana. Ariko kubera yuko utakomeje komatana na Kristo, inzu yawe yabaye inzu irimo ubusa. Satani aje ayubakamo abadayimoni barindwi bamurusha uko wari umeze mbere kwa mubi. Ihumure nuko muri Mika 7:8 ukeneye gusenga ngo niba naranaguye nzabyuka. Ngiye kubaza ikibazo kimwe kandi mufashe kugisubiza muri komanteri. Haba hari umuntu usoma mu ijambo ry'Imana, haba hari umuntu usoma mu ijambo ry'Imana
Yesu yirukanyemo abadayimoni 7. Tubwiye yuko Satani yaje agasanga inzu irimo ubusa, azana abadayimoni bangahe? Azana abadayimoni 7 bakarika muri uwo muntu. Ibibi bye bikarushaho kuba bibi cyane. Ushobora kuba ufite ibintu bibi cyane usigaye ufite imibereho mibi cyane kuruta uko icyo gihe wari umeze. Ariko ubwo ni icyerekana ko hari abadayimoni 7 babi cyane baje muri wowe. None Yesu hari umuntu yirukanyemo abadayimoni 7? Nta muntu umwe ndabona urabinsubiza. Yesu hari umuntu yirukanyemo abadayimoni 7 akabirukana muri uwo muntu bigashoboka bakagenda. Bati yego ninde? Voilà, urakoze Clementine. Bati Maria, ndifuza ko tureba kuri Maria. Tugiye kuganira kuri aya magambo meza cyane avuga kuri Maria. Urakoze Clementine, Imana igwe mugisha. Reka dusoreze kuri Maria, amagambo meza, amagambo nshaka ko dusoma, amagambo nkunda, amagambo aryoshye. Mbega amagambo y'ihumure. Sorry. Katume amagambo reka mu gitabo cyitwa Uwifuzwe byose, ku cyigisho cya 62 kivuga ibirori byabereye mu nzu ya Simoni. Uwifuzwe byose chapitre 62, amagambo avuga ibirori byabereye mu nzu yo kwa Simoni. Amagambo gikwaso uko yanditse, haranditse ngo Maria yari yagiye afatwa nk'umunyabyaha ruharwa, ariko Kristo yari azi ibyo yari yaranyuzemo byamugize uko yari ameze. Kristo yashoboraga gutera Maria gutakaza ibyiringiro byose by'umutima we, ariko ntabwo yabikoze. Haleluya. Yesu niwe wari waramuvanye mu kwiheba no kurimbuka. Inshuro ndwi, mwumve, inshuro ndwi cyangwa inshuro 7. Maria yarumvise Yesu acyaha abadayimoni bari barabase ubwenge bwe n'umutima we. Yari yarumvise Yesu atakambira se kubera we. Yesu yaramusengeraga. Yari azi uburyo icyaha ari kibi imbere yo kwera kwa Yesu, bityo aheshejwe imbaraga nawe aratsinda. Amen. Mu gihe Maria yagaragaraga abantu ko ntagaro afite, Yesu we yamubonagamo ubushobozi bwo gukora icyiza. Yesu murumva ko Yesu yamubonaga butandukanye n'uko abantu babonaga. Yesu we yamubonyemo ubushobozi bwo gukora icyiza. Yesu yabonye ibyiza byari mu mico ya Maria, umugambi w'agakiza wasaniye nyoko muntu ubushobozi bukomeye, kandi ubwo bushobozi bwagombaga kugaragarira muri Maria. Abiheshejwe n'ubuntu bwa Kristo, Maria yahindutse umurago wa kamere y'ijuru. Amen. Wari waraguye kandi wari ufite intekerezo zabaswe n'abadayimoni, yigijwe hafi y'umukiza. Murumva ko no gusambana na abadayimoni babitera. Murumva ko no kurakara abadayimoni babitera. Umujinya na abadayimoni babitera. Ntutekeza abadayimoni nka bari nabonye muri Bene bajya mu nyanja bakajya gutekera mu nyanja bajya kugaburira abakurambere babo n'abandi. N'ibyaha dukora n'abadayimoni badutera ntanga ari mwuka wera. Abadayimoni 7 bari base bamuteraga gukora icyaha cy'ubusambanyi. Wari waraguye kandi wari ufite intekerezo zabaswe n'abadayimoni, yigijwe hafi y'umukiza mu gusabana nawe no gukorana nawe. Maria niwe wicaye hafi y'ibirenge bya Yesu maze amutega amatwi. Maria niwe wasutse amavuta y'igiciro cyinshi ku mutwe wa Yesu maze amuza ibirenge akoresheje amarira ye. Maria yahagaze iruhande rw'umusaraba wa Yesu. Yesu kandi aramuherekeza bamujyanye kumva. Maria niwe wageze mbere kumva Yesu amaze kuzuka. Maria niwe wabaye wa mbere mu gutangaza ko umukiza yagenje gute. Umukiza yazutse. Yesu azi ibyo umuntu wese ahura nabyo. Nawe Yesu azi ibyo uhura nabyo. Yesu azi ko waritswemo n'abadayimoni 7. Yesu azi ko amaze kuba kahebwe. Yesu azi ko waguye. Yesu azi ko hari umurimo watangiye muri wowe, ariko uwo murimo ukaba utaratumye uwo murimo ukomeza. Kohezwa kwawe ntabwo kwakomeje, bityo abadayimoni 7 bakwaritsemo. Yesu azi ibyo umuntu wese ahura nabyo. Ushobora kwibwira uti ndi umunyabyaha ndetse ruharwa. Nibyo koko, ushaka umunyabyaha, ariko kuri umunyabyaha ruharwa niko urushaho gukenera Yesu. Yesu ntaheza umuntu wese ufite umutima umenetse, ntawabwira ibyo akwiye guhishura byose, ahubwo akomeza umutima wose utentebutse ati komera. Abamusanga bose basaba imbabazi no guhindurwa, azababarira nta kiguzi. Amen. Ese aya magambo aranejeje? Aya magambo aranejeje cyane. Aya magambo aranejeje cyane. Aya magambo ateye ihumure. Yesu arabizi. Yesu akeneye kugukiza. Hano n'ubundi barakomeje bandika mu gitabo cy'Uwifuzwe byose ati Kristo ashobora gutuma abamarayika bagasuka inzabya z'umujinya we ku isi yacu kugira ngo barimbure abanzi b'Imana. Mugende mfite abademoni nabo bafite turabanzi b'Imana, ariko Yesu ntabwo abikora. Kubera iki? Ashobora guhanagura isi yacu yanduye akayikura mu isanzure. Nyamara ibyo ntabwo abikora. Uyu munsi ahagaze ku gicaniro cy'imibavu ageza kuri se amasengesho y'abifuza ubufasha bwe bose. Amen. Ahagaze imbere y'Imana Data, ahagaze asenga ku bwanjye, ahagaze imbere asenga ku bwanjye nawe. Mbega amagambo atangaje. None ikibazo,
Yesu yaje muri wowe. Yesu kwirukanye abadayimoni muri Mariya. Ko kwirukana abadayimoni bishoboka, Yesu yaba yirukanye abadayimoni muri wowe. Munyemere twese ku gitekerezo gito, sinkunda ibitekerezo ariko ngiye gusoza kuri icyo gitekerezo gito cyane cy'umugabo wakuriye mu itorero. Yari umugabo wakuriye mu mibereho iciye bugufi, akura bugufi bw'Imana, akunda gusenga. Ariko ubwo yasengaga ntabwo yari yakiriye Yesu mu mibereho ye. Maze Imana itangira muri we, yumva atangiye gukunda Yesu, yumva atangiye kunezerwa, ajya imbere y'Imana arihana. Ariko uko yakomezaga gukura, atangira kwiga arangiza, ashaka akazabona akazi, atangira gucuruza, biragenda byo muri ubuzima bigenda neza cyane. Aba umukire, iby'Imana biburira umwanya. Aza gushaka umugore, arabyara, amaze kugira umwana, amaze kugira imyaka 6, ashaka gutembereza umwana we muri mize, mu nzu ndangamurage. Muri iyo mize harimo amafoto menshi cyane, agenda yerekana amafoto, bereka amafoto asobanura umwana we. Murabizi abana bari imyaka 5, 6 bafite amatsiko, bafite ibibazo byinshi cyane. Umwana bagira ku ifoto nini cyane y'umugabo wari uhagaze arimo arakomanga ku rugi. Maze babaza, umwana atagiye kubaza papa we ati, papa, uyu mugabo ninde? Uyu mugabo kuki ahagaze akomanga? Papa aramubwira ati, uyu mugabo ni Yesu. Ni Yesu urimo arakomanga, bashangije ifoto kugira berekane yuko Yesu arimo arakomanga. Ese kuki ahagaze inyuma y'urugi? Aramubwira ati, nuko akeneye kwinjira. Ese kuki akeneye kwinjira muri uru rugi? Uru rugi nuko akeneye kwinjira kugira ngo agire control mu biri kubera imbere y'iyo nzu. Iyo nzu ntago ayirimo. Akeneye kwinjira muri iyo nzu kugira ngo abe ari umutware wayo. Ntago ashaka kuba inyuma yayo. Imyaka amaze inyuma y'iyo nzu irahagije. Uwo mwana amaze ati, sibundi Yesu ninde? Aramubwira ati, ibitabo by'itagatifu, ibitabo by'Imana bivuga ko Yesu ari Imana. Umwana aramubwira ati, niba ari Imana se ntafite ubushobozi bwo kwinjiramo ku mbaraga? Ise aramubwira ati, ubwo bushobozi arabufite, ariko akeneye amahitamo yacu. Maze umwana aramubwira ati, ese papa, ahagaze ku rugi rw'umutima wa buri muntu wese cyangwa ahagaze ku rugi rw'umutima w'abantu batandukanye? Ise aramubwira ati, ahagaze ku rugi rw'umuntu wese, yabishaka atabishaka. Umwana aramubaza ati, none se kuki abisabonye? Arangije amaze ati, ese wowe yigeze akomanga ku rugi rw'umutima wawe? Umwana aramubwira ati, yego. Ise aramusubiza ati, sorry, Ise aramusubiza ati, yego. Araba, none se niki gituma akomeza gukomanga ntiyinjire? Ise aramubaza ati, peut-être ko abantu bahugirana, abantu bamuha umwanya, bityo akazamara igihe kirekire inyuma y'urugi, kandi akomanze tugakoresha amahitamo yacu, icyo ashaka ni uguhitamo kwacu gusa. Ibindi byose azabikora kuko ni utangira umurimo, nawe ugomba kuwurangiza. Ise abonye umwana atangiye kumubaza ibibazo byinshi, aramubwira ati, mwe tujye ku yindi foto. Ise arihuta atera intambwe ebyiri ajya kureba andi mafoto, ahindukiye asanga umwana arimo ararira. Umwana we apfukamye ari kurira, Ise arahindukira aramubaza. Aramubaza ati, mwana wanjye kuki uri kurira? Umwana amubwiye ati, papa, urahuze cyane, ufite akazi kenshi, ese Yesu yaba yarinjiye mu mutima wawe? Yesu yinjiye mu mutima wawe? Cyangwa nawe umutima wawe ni nk'inzu yakingiranye Yesu inyuma? Ni nk'inzu iri mu busa? Ni nk'inzu yirukanwamo dayimoni, ariko Yesu akaba ataraza kuba umwami wayo? None ikibazo ngiye gusorezaho Ibyashuwe 3:20. Ibyashuwe 3:20 ari naryo somo tugiye gusorezaho. Haranditse ngo, dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Umuntu yumva ijwi ryanjye agakinga urugi, nzinjira dusangire. Tuzasangira iki? Nuko Yesu azatugaburira imitsima y'ubugingo, azafata ijambo rye arishe mu mutima wacu, bityo tuvuge nka Dawidi ngo, bitume mbaho nta gucumuraho. Muntu wanjye, nshuti yanjye, ndasigara nkubaza ikibazo ukibaze, niwe wenyine ufite kugisubiza. Yesu niba ahagaze inyuma y'urugi akomanga, waba uri inzu nziza nka Taj Mahal irimo ubusa? Ese Yesu yarakomanze arinjira, cyangwa Yesu aracyari inyuma y'urugi? Yesu yaba yinjiye mu bugingo bwawe. Yesu aravuga ngo, nimuguma muri nge, nanjye nkaguma muri mwe. Yesu akeneye kwinjira, ntabwo akeneye ko tuguma muri we gusa, ahubwo akeneye nawe kuza muri twe. None ikibazo, yaba yarinjiye cyangwa unejejwe n'ukuri muri we, ariko ukaba waramwimye umwanya wo kugira ngo ase muri wowe? Ubyibaze, ubisengere, Imana iguhe igisubizo gihwanye n'imerwe y'umutima wawe. Reka dusenge Imana ubwo bitekerezaho. Mana yacu, Mana dukunda, turagushimiye. Tugushimiye ko tuwe mu ijambo ryawe. Tugushimiye yuko uhagarika ijambo ryawe rigatangira karangira. Tugushimiye ko utifuza ko tuba inzu zirimo ubusa. Reka imitima yacu ibe inzu utuwemo, tube inzu zituwemo na Mwuka Wera, turi insengero za Mwuka Wera, twe kwitegeka, twe kuyobora. Nutura muri twe tuzahanesha. Nutura muri twe uzaba umwami w'ubugingo bwacu. Turakwinginze ngo igihe umaze ukomanga kirahagije, uduhe gukoresha ubushake bwacu n'amahitamo yacu, kuko niwe wifuza ko dukoresha kugira ngo ubashe kurangiza umurimo muri twebwe. Turifuza kugira ngo ubwo wirukanye abadayimoni 7 muri Mariya, natwe uze ubirukane abo twaritse mu mitima yacu. Tusaba Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe ijoro ryiza, Imana ibahe umugoroba mwiza, kandi Imana ibahe gutekereza kuri kino kibazo,
imana yo gutekereza kuri iki cyigisho, imana ibafashe kugira ngo umuntu wese afate icyemezo kijyanye n'icyo Imana yifuza ku bugingo bwe. Nibyo mbasabira, nanjye nsabira mu izina rya Yesu, amen.